wese umubonemo umwanzi wawe. Nta kubizera. Mugende gake, kuko système ihari iravuga ngo Umuhutu agomba gutuma Umuhutu mugenzi we. Kubera ko kumutuma Umututsi ntabwo biri bushoboke nyine, aramwikanga. Muri iyi myaka 29 hari byinshi amukoreye. Aramureba ati: "Baramuntumya." Ariko wa Muhutu nibamuha amafaranga araza yamwigizeho inshuti ngo ni mwene wabo. Kubera n'inzara Kubera ya Abanyarwanda nzara. bafite, yego. Kubera ko kandi acirwaho imigani, nigeze nkubwira ngo nuhera hano mu kanwa ugatera santimetero 20, ukongera ugatera iya kabiri, kuko buriya gutera gutya bigira santimetero 20, biba bibaye 40. Ubu ni umugani bavuga bati: "Abahutu ni ab'inda." Urumva neza? Bakongera bakababwira bati: "Kandi ushaka gutuma Abahutu ngo atuma benshi," kubera ko ngo bazi ko nibageraho ibyo kurya biri bamwe batari bugereyo. Ariko niba benshi uko bagiye bicuma bicuma bicuma, hari uri bugereyo bwa butumwa akabusohoza. Rero ndagira ngo bagire ibyo bagabanya. Imbere hagiye kuba heza, ibyo babyemere. Ariko hagahitana abantu benshi. Ibyo turimo kubabwira ngo birinde, nibatabishaka ejo mu gitondo barabibona. Hari abo ubwira ngo amazi agiye kurogo, bakakubwira bati: "Bene wabo bazanywa iki?" Ndakubwira ngo nta muntu n'umwe, abo bene wabo igihe bahanuraga indege barapfuye kubera bo, kandi bari bafite abakomando batanu bo muri buri kubarengera. Cellule. Muri buri cellule bo kubarengera. Uyu munsi uribwira ngo kuzajya gutanga amakuru y'ukuntu bakuyoboye n'uburyo bagiye bagutuma se, icyiza basiga bagukuyeho. Abantu birinde kuri buri kimwe cyose. Cyakora abantu berekeza imitima ku Mana, basenge. Inama nabagira, basenga Imana nyir'ubushobozi, nyir'ijuru yaremye ijuru n'isi, ibyo byose izabibakiza. Urakoze rero ku kiganiro cyiza tugiranye, kandi ni karibu kuri David TV. Ni ukuri wubahwe, Imana y'amahoro iguhe umugisha. Ni karibu igihe cyose wazumva ufite ikiganiro watubwira ukaza. Hari abifuje bavuga bati: "David, uwo mutumirwa turifuza ko yazaza akatuganiriza, turebana amaso ku maso." Yego. Uri tayari? Ndi tayari. Murakoze cyane. Ndi tayari. Buriya njye nkunda umuntu utavuna bagenzi be rwose. Wubahwe, Imana y'amahoro iguhe umugisha. Amen. Kandi abantu benshi bakwishimiye. Yego. Urakoze cyane. Urakoze nawe. Murakoze, Imana y'amahoro Kandi nabo iguhe umugisha. barakoze kudutega amatwi. Yes. Urabona ko abantu benshi babyibajijeho cyane, baravuga ati: "Uyu mutumirwa rwose arasobanutse." Bivuze ngo ubutaha uzagaruka bavuga bati: "Uyu muntu turashaka kumubona, noneho tumenye n'abo tugendana." Niko abantu baba bameze buriya. Nibyo. Urakoze cyane rero, ni karibu kuri David TV. Ndabyemeye. Urakoze cyane.